Imyaka 5 gusa uwihoreye Claire yanzwe n'umuryango we uramuterana aza gutoragurwa n'umubikira amushyikirije ikigo cyita ku bana b'imfubyi cya SoS mu gihe mu 1982 nyuma yaje gushaka umugabo anakomeza kwiga kaminuza abifashwemo n'uyu muryango ku buryo ashimishwa n'uburyo nawe afite uruhare mu gufasha abana batishoboye no buzima sangira na mugenzi we Munyetora Joseph nawe wafashwe n'uyu muryango akimara kubura ababyeyi be bombi muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Hari abakobwa babiri nacukije nariye amashuri bararangiza secondaire sinabashije kubashyingira ariko byibura bahavuye bafite base hari n'undi dufite mu rugo deja we ageze 5e kubera ko nge ni iteka mpora numva mfite inyota yo gufasha abantu ariko sindageza kuri nivo yo kuba nabikora kukwishyurira amashuri hari benshi bagiye babikora ariko ntago bagiye bagira successful stories zagiye zibaho kubera yuko babahaga ibyo ibituma bajya mu ishuri ariko ntago bakurikiranaga imibereho yabo uko umwana akura mu muryango ntago bagize ayo mahirwe kuyibona ariko muri SOS byabayeho kandi baduha value zifatika z'umwana w'umunyarwanda kuva mu gihe cy'umwaka wa 1979 uyu muryango ugeze mu Rwanda imyaka ibaye 40 uyu muryango ukaba amaze gufasha abasaga 17,000 harimo abasaga 3,000 bafashijwe mu bigo by'imfubyi n'abandi 12,000 bisaga bafashijwe mu muryango yabo mu myaka 14 ishize Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Ambassadeur SoS Nyamana avuga ko gahunda ya Leta y'u Rwanda yafasha ari ukurera abana mu muryango uburyo bufitanye isano n'ubwo muri SOS tukaba dukangurira abanyarwanda bose ku kwita ku mwana wese nk'uwawe ku buryo abana bakiri mu bigo badafite ababakira mu miryango babasha kubazana mu muryango bakabarebera nk'abana babo SOS nayo ifite imiterere irera abana nk'abari mu muryango nk'uko mwakurikiye ibirori ni nayo mpamvu yabashe kugera ku musaruro mwabashe kubona turi two mu birori Your country Perezida w'umuryango w'Isi avuga ko banakoreye mu Rwanda mu bihe bikomeye nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi ku buryo yishimira uburyo u Rwanda rwahisemo bwo kurerera abana mu muryango Our basic principle is children should have a family Amahame yacu ibanze nuko abana bagomba kuba mu muryango kandi mu Rwanda twasanze umuryango mwiza ku bufatanye na leta aho bashakiye abo bana bafite ibibazo byo kutagira imiryango bafitemo ibibazo bashobora kuba mu muryango ni nabyo twagerageje mu myaka 40 ishize kandi twari hano mu bihe byari bikomeye u Rwanda rwarimo mu mateka yarwo ndetse twanagaragaje ubufatanye bwacu ubwo twagumaga hano kugira ngo twite kuri bano bana And we showed our partnership by staying here and taking care of children. Hashize imyaka igera kuri 4, Leta y'u Rwanda ifashe icyemezo cyo kurera abana mu muryango, aho mu mpera z'ukwezi kwa 7 uyu mwaka, abana b'imfubyi basaga 3,000 bari bamaze guhabwa imiryango, hakaba hari hasigaye abandi basaga 500. Muri 2017 mu Rwanda habarurwaga ibyo bigo bigera kuri 33. Uyu muryango wa SOS watangiye nyuma y'intambara y'isi ya kabiri, ku buryo ubu bamaze gufashwa abana basaga 2,000,000. Kwizera Bosco, mu mujyi wa Kigali.